amanze nkuremo ingofero nk'Imana icyubahiro. Oh my God, thank you Jesus Lord, thank you God. Oh my God, icyubahiro ni icy'Imana. A very handsome and cute boy. Oh my God. ndabona comment bandika Papa Life forever. Ibi byo nta nubwo njya mbona ukuntu mbivuga ngeze ku muhungu wanjye kabisa, mpitamo Imana icyubahiro, ngahita mvuga ngo Imana irahambaye cyane. Umuhungu wanjye ameze neza cyane, arimo arakura neza. I talk to him, I talk to them, ndamubona nta kibazo na kimwe gihari. Umuhungu ameze neza, kubibaza ko yo ineza wininda kubona ineza ni yahageze. Abibaza ko umuhungu ameze nago sinjya mbona icyo mvuga, sinjya mbona byinshi mvuga ku mfura yanjye. Nagiye nshyirwaho ibirego shyirwaho ibirego, araza bikuraho byose. Life, big up on yourself, my son. Big up on yourself. I love you. yatangiye kuvuga Life yujuje amezi 10 ejo bundi twadimo tumuserebura, kubera ko buri tariki 5 z'ukwezi ngewe I celebrate life, kubera ko every single second I celebrate my life, but buri tariki 5, kubera ko Life yavutse tariki 5 z'ukwezi kwa 5 2025. Namwitiriye album ya kabiri, ariko kubera ukuntu mukunda, kubera ukuntu yaje akenewe, kubera ukuntu yaje aje gucungura ibyase byari byaranyazwe, ewana namwitiriye na album ya gatatu. Album ya gatatu mbivugiye ahangaha kuri pano ya Dumba. Album ya gatatu yitwa 555. Iki gitangazamakuru nicyo gitangazamakuru cya mbere kitari igitangazamakuru nkorera cya Yago TV show ndetse na Yago Pondat. Niho hantu hambere mbitangarije, niho hantu hambere ntangarije izina rya album yanjye ya gatatu yitwa 555. Ni album izaba iriho Life muzamwumva aririmba kuri album yanjye ya gatatu, azaba afite indirimbo. So get ready to listen to his vocals, get ready to listen to his music. Like, he's young but he azaba tamu. Life afite amezi 9. Oya afite 10 ubu ngubu, yujuje 10 ejo bundi. Afite amezi 10, ariko kuri album yawe 555 afite windirimbo. Afite windirimbo kabisa. Yaguye indirimbo imeze gute? Iyo ndirimbo kambanze nkubaza, wari ubizi yuko zimwe mu ndirimbo hano ku isi zimaze kumvwa no kurebwa n'abantu benshi? Wari ubizi ko harimo indirimbo y'abana, zimwe mu ndirimbo top 5 most viewed song on YouTube? Wari ubizi ko harimo indirimbo y'abana? Ntabwo nari mbizi. Mu ndirimbo 5 abantu babizi batubwira hano, mu ndirimbo 5 zimaze kuba most viewed cyangwa zimaze kuviewingwa n'abantu benshi kuri YouTube harimo indirimbo y'abana. Rero abana ni abamarayika. Uri umwana niyo yaseka mu ndirimbo bitanga injyana bitewe n'ubutumwa buri mu ndirimbo, kubera ko umuhungu wanjye azaba ari kuri album. Mwe mutegereze ahubwo iyo craft, mutegereze iyo ndirimbo Life azaba yaririmbyemo kuri album yanjye ya gatatu, ari nayo vugiye izina ryayo hano yitwa 555, kubera ko Life yavutse tariki 5 z'ukwa 5 2025 saa 2:52 za Uganda, ubwo ni saa 1:52 zo mu Rwanda. Avukira Kampala, murwa mukuru wa Uganda, ahitwa Gaba Road International Hospital. Life rero niwe nitiriye album n'ubundi ya gatatu izaba yitwa chance namaze guha izina rya 555, kubera ko umwana wanjye yavutse ku itariki idasanzwe, yavutse umunsi udasanzwe. Oh my God, it's amazing. Mama Life na Papa Life
bashobora kuzasubirana mu buzima? ubuzima se koko nta ubuzima ni Imana buno buzima tubaho ku isi ni Imana ibugena, ahubwo twebwe dushyiramo kwirwanirira. So kwirwanirira kwanjye kwarahagaze, kubera ko kwahagaze rero ntabwo ndi muri position zo kukubwira ngo ntibizongera cyangwa bizongera. Kubera iki? Nahagaritse kwirwanirira, ubu nabihariye Imana. Nshobora rero kukubwira ngo ntabwo bizongera, ariko ugasanga ejo cyangwa ejo bundi mutubonye turi kumwe, mutize uyu muntu kuki, uyu mugabo se kuki ahindura indimi cyane, nkavuga ntibizongera, ejo cyangwa ejo bundi byakongera hakazabaho indi nkuru. Kandi ntabwo nkeneye ko hongera kubaho inkuru mbi hagati yanjye na Mama Life. Ntabwo mbyifuza. Rero iyi nkuru yasubiwemo biba bivuze ngo hanabaho indi nkuru mbi. So ni nayo mpamvu ndimo kugira ngo ntabwo nshaka, iyo ikintu cyasubiwemo gishobora gutanga ikiza cyangwa ikibi, ntabwo nshaka kujya muri position yo ku most viewed song on YouTube, Baby Shark Dance, baby yeah man, sa uranyumva wagwan, thank you. Okay, ndolabe nawe abana bayimba, abana ba Malayika, abana ni abamarayika. Nabonye nawe kama yakoze indirimbo y'umwana we irarebwa cyane, abantu barayikunda. Warabibonye? Abibonye. So abana ni abamarayika, abana nta ewana wahala akoze sha. Ni gute dufite abantu 400 aba big energy? Ni gute kweri ni gute mutana mama gift? Sinzi ikintu cyabaye bahise bakonta kuvuga ngo amatiku muteje ko nza kuvuga iki kugira ngo mutange amagift amaye nka data baby shark. Agira umuntu ube nkaho utanga agatima, turebe bose kabutura none kimenye wenyine zubwo niwe waduha amagift, niwe dufite wenyine kisitu wagwana, iyo kisitu wagwana bero no menya bari barazitanga zanga gute se? Ni zirimo Janine webare big up on yourself. Yago nkubadanje papa azi no kuririmba, ahubwo ni imitima mibi yanyu. Levi wagwana, uyu mulevi ni ndera. Love, thank you. Nwese Yago yo ubu yo single. uretse nsubiza Anita, turibuze kunyuzamo twege dusubiza n'udukomenti tw'abanane se. Yo kansubiza umuntu yitwa kandi kansome Yago, how high are you? How high are you? I have been driving on this highway for many years. Yo grandfather is any grandfather wa Godfather Babika Entertainment wago. Yo Becca, I see you man. I have been driving on this highway for so I'm already wewe unarasikije kabisa. Haibi ikindi kibazo ngo cyavuga gute Dumba? Ikindi kibazo nirimo ndakubaza, ahubwo sese sinkibagiwe. Uri single siryo? Warubaje ngo ndi single? Uri single. Ewana, nge ndi single kabisa. Ariko kandi umva tukiye ibintu byo kubeshyanya. Ubu ndi bize mu muziki pe, nta mwana ashaka kubeshya, nta mwana w'abandi ashaka gushyira mu rukundo rushobora gutuma babara cyangwa nuko nyine abantu benshi batabyumva nk'uko mbyumva, ariko ngiye mba numva nta muntu nashyira mu bibazo. Oya, ubu ngubu focus yanjye iri mu muziki, niba mwese mubibona murabibona kabisa. Ubu ngubu umva insenda zuzuye umubiri, ubu ngubu ni umuziki, umva ni umuziki, nta mwana w'abandi nshaka gutera agahinda. Dore ngo abasitari ngo mba numva banga abasitari ngo turi abagome, ngo turi babi, ngo dutera abana b'abandi agahinda. Umva ubu ngubu rwose ndi single,
ariko ndi busy kuri music. I want to focus on my music. I want to be busy. I want to produce many music, like a lot of music. Like ngiye ndashaka kuzasohora nka album nk'icumi nko mu myaka iri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 8 nzaba narasohoye album 10 kabisa. So nago rero wakora ibyo bintu ubivanga no ku relationship ni ikindi kintu, undi mushinga umuntu aba akwiye gutekereza akavuga ati ngomba guhura n'umuntu uri serious, umuntu tubyumva kimwe, umuntu. So uyu munsi kabisa Dumba ntabwo nshaka kugira umuntu mbeshya. I am busy working on my music. Like I can feel the energy. I am busy working on my music kabisa. Iyo ushatse gushimisha umubiri bigenda gute? Iyo ushatse gushimisha umubiri se ntabwo Imana yadushyiraho uburyo bwo kwifata, ntabwo Imana yadushyiraho uburyo bwo kwifata. Ikindi uyobeye ko habaho gakondo, nta gakondo ntuyizi. Diye. Gakondo ni